Umugoroba mwiza bakunze amakuru y'iteganyagihe mugezweho n'ikigo cy'igihugu cy'ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda. Ugiye kuyabagezaho nitwa Felix Mucyo. Kuri uyu munsi rero tukaba twagize ibihe by'umucyo ku masaha mu gitondo ndetse n'imvura mu bice byinshi by'igihugu ku masaha yo ku gicamunsi. Ku masaha ya nijoro hateganyijwe imvura n'ubundi mu karere ka Bugesera, umujyi wa Kigali, ibice byinshi byo mu majyepfo ndetse n'igice cy'intara y'Iburengerazuba, igice cya majyepfo. Ku munsi w'ejo rero hateganyijwe n'ubundi umuyaga uringaniye henshi mu gihugu uzaba uhuha uva mu gice cy'intara y'Iburasirazuba. By'umwihariko rero ku munsi w'ejo mu gice cy'intara y'Amajyepfo hakaba hateganyijwe ibicu byiganje mu gice cy'intara y'Amajyepfo mu turere twaho ku masaha mu gitondo. Ubushyuhe rero buri hagati ya dogere Celsius 14 ndetse na 16. Mu ntara y'Iburengerazuba ku masaha mu gitondo naho hateganyijwe n'ubundi ibicu byiganje ku masaha mu gitondo. Ubushyuhe bwaho rero buri kuri hagati ya dogere Celsius 13 ndetse na 17. Mu ntara y'Amajyaruguru mu turere twaho ku masaha ya mu gitondo naho hateganyijwe ibicu byiganje. Ubushyuhe bwaho rero buri hagati ya dogere Celsius 13 ndetse na 14. Mu burasirazuba bw'igihugu mu turere twaho ku masaha y'ejo mu gitondo naho hakaba hateganyijwe ibicu byiganje n'ubushyuhe bwa dogere Celsius 15. Umujyi wa Kigali ku masaha y'ejo mu gitondo naho hakaba hateganyijwe ibicu byiganje n'ubushyuhe buri ku kigero cya dogere Celsius 16. Ku masaha yo ku gicamunsi ku munsi w'ejo mu ntara y'Amajyepfo naho hateganyijwe n'ubundi ibicu byiganje ku masaha yo ku gicamunsi. Ubushyuhe rero bwaho bwo hejuru buri hagati ya dogere Celsius 24 ndetse na 26. Mu ntara y'Iburengerazuba ku masaha yo ku gicamunsi naho nta mvura iteganyijwe, hakaba hateganyijwe ibicu byiganje. Ubushyuhe bwaho rero buri ku kigero cya dogere Celsius 22 ndetse na 25. Mu majyaruguru y'igihugu naho ku masaha yo ku gicamunsi hakaba hateganyijwe ibicu byiganje. Ubushyuhe bwaho rero buri hagati ya dogere Celsius 23 ndetse na 25. Mu ntara y'Iburasirazuba naho ku masaha ku gicamunsi hakaba hateganyijwe ibicu byiganje. Ubushyuhe bwo hejuru buri hagati ya dogere Celsius 23 ndetse na 29. Umujyi wa Kigali nawo ku masaha yo ku gicamunsi ku munsi w'ejo hakaba hateganyijwe ibicu byiganje n'ubushyuhe bwo hejuru bwa dogere Celsius 28. Muri Afurika y'Iburasirazuba ndetse no muri Afurika yo hagati mu karere u Rwanda ruherereyemo muri iyi minsi bikaba bigaragara ko ibihe by'imvura byagabanutse. Mu Rwanda rero turateganya ibihe by'imvura wenda ku itariki ya 27 mu gice cy'intara y'Iburengerazuba bw'Amajyepfo. Akenshi rero ibyo bizaba biterwa n'uko n'ubuhere buva mu nyanja ya Atlantika ndetse n'inyanja y'Abahinde bikomeza bizana umwuka uherereye mu gihugu mu kirere cy'u Rwanda. Ku munsi w'ejo izuba hano mu Rwanda rizarasa ku isaa 12:04 mu masaha mu gitondo, rirenge ku isaa 12:23 ku masaha ya nimugoroba. Muramuke mugire ijoro ryiza.